bahita bagishiraho kuberako mushinaga gomba kubaho nago keretse mutumuzaniye byibura byibura twebwe tukabibona gutya neza ruzungu bariya bana akaba batezeza agaciro na nyina akaba bise murabona bazabahuka birarenze amamvu none icyongeyeho yamaze kumwica ngo amwambika bigutse mwitinyuza buri munsi w'igihugu akaduha uburenganzira akavuga ati wica undi bajye bamwica izina ry'Imana twazajya tubikora ubu asize abana batatu ntibashoboye kwihahira uwa mbere yigaga mu wa gatatu ndari mu wa kabiri undi mu wa mbere undi ari garidiyeni ubu se barabaho gute ko nyina mu kanya tugiye kumutaba undi akarya aya marira n'agahinda adahwema kugaragara mu maso y'aba baturage batuye mu murenge wa Kigali akagari kamwe umudugudu w'umutekano bitewe n'amabara yakozwe n'uwitwa Habinshuti Emmanuel ubwo yicaga umugore wo mu kigero cy'imyaka 30 aho bamwe mu baturage twaganiriye badutangarije ko uyu mugabo mbere y'uko yica umugore we yagerageje kumuhunga akarenga nk'ikirometero agahungira mu nzu y'abaturanyi gusa uyu mugabo akomeje kumukurikira kugeza ubwo amusanze muri iyi nzu y'aba baturanyi akaba ari naniho yamwiciye nk'uko bano baturage babitangaz ngiye ko mbyumva bano bantu so ubwa mbere so n'ubwa kabiri n'abantu bahora mu makimbirane hato na hato nuko mbese bari basanzwe ariko noneho uko nge nabibonye umugore yahunze pe akoresha uko ashoboye arahunga rero tekera kuva hano ukagira iryiriye aho byabereye aho yamwiciye ubwo rero ahubwo ndumva nta kintu kintu nakubwira cyo gusa kuri mugabo ari umunyamafuti no mu baturanyi ntabwo yabanye n'abaturanyi neza ari mu baturanyi ari umugore we ntabwo yabanye n'abaturanyi neza tekereza uriya mwana uri hano bamuhoye kugira ngo azamure ajye gukubita umwana ari umwana we yibyariye ahubwo afite ikintu yaburaga mu mutwe we akazamura umwana gutya hejuru akamushyira hejuru akamurekura yari umuntu w'umugabo bigango urumva ko nawe nta buzima yari afite ni umugome kuva na kera uriya mugabo yaherekera mukubita mukubitira mu mudugudu ngiye bwanjye ni mu bantu bigeze kujya kubakiza umugore ntabwo yanywaga inzoga sindaya ntabwo yigeze aba indaya nubwo yamujyanye gucuruza inzoga kubera imihahire no guhaha urugo ntabwo yigeze aba indaya yamukubitaga njye nigeze gusanga yamukandagiye mu mutwe ndabakiza n'abana yabakubitaga bakandagiye mu mutwe ubu bugome buri kuri iyi si ntabwo nzi ahantu buturuka nuko umugore yamuhunze akamuhungaza hano akaza ahantu bakorera akava ahantu bakorera akaza ahangaha mu nzu uru rugo turimo rurimo umugore n'umugabo umugabo nawe yakubiswe akubitwa akiza umugore kuko umugore yari impunzi yari ahunze mbwira ukuntu umuntu yahungira iwawe ni ukuvuga ngo njyewe bitangira numvishe induru nari ndi muri saro ndimo no kureba amakuru kuri BTN byari saa tatu ubwo rero numva ati nimudutabare mba nzimije televiziyo ni njye wasohotse bwa mbere nkubitana na nyiri urugo waha arimo araviririrana amaraso ndavuga fi ubaye iki ati mushi ari kudutemagura yatumaze mba mvugije induru mvugije induru ubwo umugore wo muri uru rugo nawe abahubutse yiruka mbonaje ku irembo avuze induru ubwo rero undi yasigaye mu nzu ahita akinga asigarana n'umugore we yamwishe yakinze ngera nabonye yakinze ndavuga ati namara kumwica ari bukingura ducike njya mu rugo ndirukanga nzana ingufuri ariko mvuze induru ndazanyeha umugabo bita Kwizera ndavuga ati akira genda ukingeho ataducika ubwo rero yamaze kumwica amaze kuvuga ngo umurambo nashakaga ndawubonye ubwo ahita afata amajagu ahita ahinga inzu ubwo rero nahamagaye nyine nari nahamagaye inzego zose z'umutekano bamufata bahita bamuzirika amaguru n'amaboko nze nahindyana umuntu twumva bari kumuhinda hano mu nzu n'abana umugore yamucitse arigendera amaze kwigendera ubwo kumukurikira sinakubwira nanjye maze igihe narirwara ibyo yakoreye hirya sinari kubimenya ndyamye ariko si ubwa mbere amukubise si ubwa kabiri ejo bundi yaramukubise aravuga ngo ngo bari kukugira inama ngo ngezeho ndi kurya suzizi ngo ngenge kugushakira ishoka byatubabaje twatubabaje ku zina tumwumvaho niba ari iribyiniriro nimba ari ryo zina rye nimushi tumuzi kugira ngo arushye leta kuko ntimwanamwigisha ngo azagaruke agire ubwenge bwiza nawe nimumukureho twemera abaturage turera aba bana numva bavuga ko uyu mugabo yishe umugore ntabwo icyo nkeka nkeza ntabwo namenya ikintu kibitera se ko biva ku bwumvikane baba bafitanye bo ubwabo babana
gusa mu buzima busanzwe twari tuzi ko uyu mugabo ari umunyamahane ariko umugore tuzi ko yitonda ejo naciye ahangaha kuko nkorera hano higa sanga arimo kubwira umwana kumuhona ndamugana mushi ariko nkubwo abagore tuba tuzira iki iyo utuka umwana kuri nyina wajya utuka umwana ku giti cyawe gusa urupfu rw'uyu mudamu rwatubabaje twabuze n'ikintu tuvuga gusa ariko turasaba leta kuko aba bavuga ngo abagore ngo Kagame ngo yabahaye ijambo ngo none twishyize hejuru bakaduhohotera bitwaje umugabo uzajya yica umugore nawe bajye bamwica umugore wishe umugabo nawe bamwica kuko icyo nicyo cyakemura ibibazo yirugo ariko n'umwana gukubitwa kwe yakubitwaga nk'igisimba yafataga umutwe akagahuhanya n'ikibambasi ubundi gushije yakubise umugore we aramutema amwambuka rero gusa icyo gihe birangira rero bavuye mu mudugudu wacu n'uwa karamba yawubagamo nuko bago leta yagombye kubishyiramo ingufu mu gihe umuntu batangiye abaturage batangiye kumva ko abantu barimo guserera bakababatanya aho kugira ngo bavuge ngo barabunga kubera ko iyo babunze n'ubundi burake bakongera aho bagasera bikabiramo rero rwabo nabyo birimo nk'ubu ngubu uyu nguyu hambere yashwanye n'umugore barahukana na kugeza ubwo yongeye aramucyura aragaruka kandi ngo bakaba barigeze no kuburanira ubwo buyobozi bw'ibanze ariko ni sinzi uko babibona siko nabo siko bandi babibona bumva ko hari igihe bashobora kubona ko kuba icyo kubumvikanisha ari byo byabamo inama nzima ariko nta nama irimo nzima ubu rero aho kugira ngo bavuge ngo umuntu nabane n'undi mu kanya gatoya kandi biba byagaragaye ko umwe adakunze undi birutwa n'uko bajya bahita babatandukanye n'ubundi njyewe ko nabibonaga niyo nazaga ahangaha njye nabonaga ari umugabo yahora agatoteza umugore ariko ni amarira n'agahinda kuko asebeje karitsiye yacu kandi ntimba turayifite ibaze kugira ngo umuntu aze kugukiza nturebe ko akugirira neza ahubwo nawe ushake kumukuramo ubuzima kandi aje kugukiza ariko yakubise yahise ajya mu bitaro yagiye mu bitaro barimo kutubwira ngo yapfuye abandi bakatubwira ngo nibaraho urugoma ariko nibura Imana imukize kuko nta muntu wazongera kudukiza ku cyifuzo cy'aba baturage basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora kuri aba bana basigaye dore ko uyu mubyeyi yasize abana bane ngo dore ko uyu mubyeyi wabo ari na niwe wabahigiraga kuruta n'uko se yabahigiraga ari cyo aba baturage badahwema kugaragaza ko uyu mugabo yagakwiye guhanwa by'indengakamere akaba yabira n'abandi urugero batekereza kugira nabi njye ukumbyumva leta yakuyeho igihano cy'urupfu yarahemutse twishyize hejuru bakaduhohotera bitwaje umugabo uzajya yica umugore nawe bajye bamwica umugore wishe umugabo nawe bamwica kuko icyo nicyo cyakemura ibibazo asebeje karitsiye yacu kandi ntimba turayifite ibaze kugira ngo umuntu aze kugukiza nturebe ko akugirira neza ahubwo nawe ushake kumukuramo ubuzima kandi aje kugukiza bamufashe bamujyanye mageragere agiye kurya nyirugo ko arapfuye abana babaye imfubyi barandagaye abo duhanye ikintu mbona cyacogoza bino bintu bongeye kugaraho igihano cy'urupfu nk'ubungubu byabereye muri uno murenge oya nk'ubu byabereye muri uno mugende bakamugenda bakamukoresha nkete ikamufata amara kumufata bakazagatumira abaturage b'umurenge bakamushyira nkariya ku kibuga bakamwangiza buri muntu wese agira ubwoba leta niko nawe bamushyira ku kabarore bakamwica kuko n'ubundi bagiye kumugaburira n'ubundi undi muntu arafata undi yica undi avuga ati ndajya kurya ibiryo bya leta hariho n'inzara yego we bagiye kumugaburira dore abana nibo bagiye kwicwa n'inzara ku murongo wa telefone twavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kigali Christophe Ntirushwa ashimangira amakuru y'urupfu rw'uyu mubyeyi babanaga mu makimbirane umugabo yagiye anagira ibyabazwa umugore akajya kumusabira imbabazi akagira ngo ni ibintu bizarangira nyine bakiyunga ariko bigaragara ko umugabo yararwaye inzikuriya mugore yo kumugirira nabi uwakoze icyaha agomba gukurikiranwa kandi yafashwe ku bufatanye n'abaturage n'irondo ry'umwuga icyo nicyo tunashimira n'ubufatanye bwabayeho abaturage gutabara no gutangira amakuru ku gihe byabaye bituma uwakoze icyaha ubu ngubu ari mu maboko y'inzego z'ubutabera icyo nicyo nkihumure kuko iyo umuntu akoze icyaha agomba kukiryozwa yamukomerekeje
kandi arimo kwitabwaho n'abaganga. Ubwo rwakubukaga ha umurambo wa nyakwigendera wajyanywe mu buruhukiro, gusa abaturage ntibahwema kuvuga ko atari uyu gusa yakubise, ndetse na nyirinzu yari yahungiyemo kugira ngo abe yatabarwa nawe yakubiswe ubuhiri bwo mu mutwe, kuri ubu ngubu akaba ari kwitabwaho nawe n'ibitaro. Reka nsoze nyakwigendera mwifuriza iruhuko ridashira, Imana imutuza heza. Gendi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda, I Kigali.